FM, FM. Data turagushimye kuri Imana nziza, turagushimye kuri umwami mwiza, turagushimye kuri umubyeyi wacu. Wuzuye impambe, wuzuye imbabazi, kandi wuzuye urukundo. Ineza yawe ntabwo igira iherezo data. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa. Ibyo tugenera ku munsi ni ibyiza, ibyo twifuriza byose ni ibyiza. Nta kibi twifuriza kuko uri umubyeyi wacu. Uri mwiza data, imirimo yawe, imbabazi zawe, urukundo rwawe, ubuntu bwawe ugira, ugira neza data. Hari igihe cyageze abantu benshi muri iyi minsi bago, ariko warahabaye kubw'urukundo rwawe warigaragaje. Oh data, twabonye imirimo yawe, reka turirimbe kuri mwiza kuko twumvishe kugira neza kwawe. Imbabazi zawe zihoraho iteka ryose data. Ninde utavuga kugira neza kwawe data? Kugira neza, nyemerera ngushime kuri aya masaha. Benshi baruhutse, benshi bashizweho. Uzuye ibambe n'urukundo, ineza yawe ntigira iherezo. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe ntigira iherezo. Data, mu biganza byawe habamo ineza. Ese ninde utavuga imirimo yawe? Ese ninde utavuga kugira neza kwawe? Koko umunsi uko umunsi ushira ariko tubona kugira neza kwawe. Data nyiringabo, waduhagije ubuntu bwawe. Abari buzuye agahinda ko mu mutima wabagiriye imbabazi babonye ishimwe ryo kuvuga. Abari bafite agahinda k'urubyaro warabanejeje data, uhabwa icyubahiro. Abari mu bitaro bababaye tufatanyije ishimwe, turagushimye. Imirimo yawe twayumvishe mu matwi yacu umunsi ku munsi. Irane nyamara duhaze ubuntu bwawe bwinshi busaga data. Data turagushimye, data turagushimira. Umwami uri umubyeyi, ntago tubigesha ko twakiranutse. Urukundo rwawe data ariko tubibikisha, urukundo rwawe niyo twifuza gutura. Ntago tubikesha ko twakoze imirimo myiza. Izi ni imbabazi zawe. Turifuza kwibera mu bikari byawe data, turifuza kwibera mu rukundo rwawe data. Nyiringabo Imana, nyemerera kuri aya masaha. Benshi baruhutse data, turifuza kugumana nawe kandi turifuza kukwiringira. Ndagushimye wagize neza umunsi wose, waturindiye ahatandukanye. Abo dufatanye uyu mwanya wo gusenga, buri umwe ari kwibuka icyo wakoze uyu munsi, buri umwe arumva ineza yawe data nyiringabo. Wagaburiye ababona babaga bitari bukunde, wagaburiye abantu batigeze babona ko hari inzira, wambitse abantu babonaga ko bitakunda. Ndakwinginze ngo unyemerere uyu mwanya dufatanye ishimwe data. Igicucu cy'igicucu cy'urupfu, abantu benshi dufatanye ishimwe muri iki gicucu cy'urupfu. Tugiye kuruhuka, ndakwinginze kugira ngo ubane natwe. Utanga umugisha ku muntu wese, tanga umugisha umuntu wese abone kugira neza kwawe guca mu maso he. Uyu munsi buri wese wabonye ishimwe, yiringire ko n'ibisigaye uzabikora. Ubanye natwe, uhabwe icyubahiro, utangire gahunda wabanye natwe. Shimye ko tugera ku musozo, tugiye kuruhuka. Ndakwinginze kugira ngo buri wese akingirizwe n'amababa yawe, buri wese arare mu bwiza bwawe, buri wese ahishurirwe nawe, buri wese anezererwe. Nkweretse abarwayi data bari ku bisasiro byabo, abari mu bitaro, abari mu ngo bafite agahinda data nyiringabo, kubera bari kubazwa n'umubiri. Bakubone, ubagirire neza, bakozeho ikiganza cyawe gikiza data nyiringabo Imana. Bumve neza yawe inyura kuri bo, babone kugira neza kwawe guca mu maso yabo data. Ndakwinginze kugira ngo buri umwe wese umwiyereke, ufite umubabaro n'agahinda mu mutima we, nta wundi wamunezeza. Urabizi ko nta wundi waduha amahoro yuzuye, urabizi ko nta wundi wanezeza abantu. Hari benshi baburaye
harabaraye kumuhana harabaraye mu bibazo uyu mwanya none se harundi mubyeyi wundi dufite watugirira impuwe utari wowe aho wadukuye mu ivata twigaragura nta wundi wari udufitiye impuwe abaraye kumuhanda uyu munsi data nyiringa ubona wagirira neza abaryamye mu ngo zabo batuje ariko imitima idatuje kubera ibibazo by'amadeni kubera cyamunara kubera ubuzima bubagoye data ubagirire neza abababajwe bafite agahinda ko kutabyara bakeneye urubyaro none se ko nta wundi urutanga usibye wowe ndakwinginze kugira ngo utange amahoro n'umunezero mu miryango ugirire neza abanyarwanda ugire neza inshuti z'abanyarwanda ugire neza abari hanze y'igihugu ugire neza abari mu gihugu data twese tubone ineza yawe ica mu maso yacu abari mu nzu y'imbohe ndabakweretse nta wundi wabagirira impuhwe data nyiringabo wahumurize ubasange ubuzuzemo ibyiringiro data imfubyi n'abapfakazi babone kugira neza kwawe data unyuze ineza yawe mu maso yawe none se si wowe mugabo w'abapfakazi ukaba se w'imfubyi zose none se ninde wundi wabagirira impuhwe ko imiryango itabemera usibye wowe wenyine usibye wowe wenyine ugira imbabazi data gira imbabazi kandi ubwiza bwawe bukomeze kugaragara kuri buri wese igihugu cyacu twongere umutekano twongere amahoro twongere kugwira utwongere kugwiza umunezero mwinshi useseka nyiringabo imana kugira ngo turusheho gukomeza kuvuga imirimo yawe no gukomeza tuguwe neza igihugu giha amahoro kigwiziriza amahoro abayobozi bacyo wagwiziriza ubwenge nk'ubwo wagwiziriza Salomo ndakwinginze data uhereye ku mukuru w'igihugu ugwizirize umuryango ugwizirize bafatanya kuyobora ugwizirize kugera mu nzego z'ibanze ugwizirize akoze data ninde wavuga imirimo yawe akayirangiza se usibye wowe data usibye wowe watwemerera tukavuga ibyo tubasha kuvuga ko tutabikesha ko hari ikindi kiza twakoze urakoze papa urakoze kuri imana gendana natwe data nyiringabo komeze kubana na buri umwe wese aharuhukiye ndakwinginze buri wese iri joro abone kugira neza kwawe yumve mu matwi ye hari nindi jwi rituje rivugiramo yumve buri yumve umuhumuriza tata yumve umukoraho urakoze ndagushimye kunyemereye gusangira nabo twari kumwe bose muri uyu mwanya ubwo mpa mugisha nabo ntubareke ubwo mugisha nange ntusige reka tuzongere gusubira nanone ku munsi w'ejo turi amahoro kandi dushima izina ryawe icyubahiro kibi cyawe uri imana nziza kandi urakwiriye nta wundi usa nawe niwe uhambaye data nyiringabo mbisabye nizeye kubikoze mu izina rya Yesu Kristo nyiringabo amen. Imana ibahe umugisha mwakoze abantu mwese twabanye mbifurije kugubwa neza Imana ibarinde mu ijoro abari ku manywa namwe Imana ikomeze kubanezeza abari mu gitondo namwe mugire igitondo kiza reka tuzasubire ku munsi w'ejo nanone ku masaha y'umugoroba nanone tugenda dusangira ibyiza byose umwami Imana azaba dutegure mbifurije icyumweru kiza rero abari buze kuba bagera mu gitondo abakirimo namwe kumwageze ku manywa mbifurije icyumweru kiza kandi mbifurije kugubwa neza umwami Imana acishe ineza ye mu maso yanyu kandi nzi neza ko amashimwe aziyongera murakoze cyane rero kuri mikoro mwari kumwe na Ikuzo Emmy reka tuzagaruke ku munsi w'ejo kuko nakagaruka kandi ndabakuru.